indirimbo zaririmbye mu myaka y'igihumbi kimwe magana icyenda mirongo inani na kabiri, hashize gusa imyaka 20 u Rwanda rwigenze. Indirimbo nziza Gahorana Imana Rwanda ngo byahetse, bayita Gahorana Imana Rwanda mu by'ukuri, ariko bakanongeraho ngo byahetse. Barakoze rero abaririmbyi b'impara tutazibagirwa. Tubahaye ikaze kuri radiyo Ishakwe, ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Uno munsi turi kuwa kane, tariki ya 4 Nyakanga umwaka wa 2018. Umunsi agatsiko kizihiza kudeta kakoze nyuma y'imeneka ry'amaraso menshi kari kamennye, ariko gasimbuye gahiritse ingoma nayo ya MNDCD yari imaze kuyamena. Turi kuwa kane rero tariki ya 4 Nyakanga 2018, tukaba dufite saa 9 z'amanywa n'iminota 11 isaha ya Washington DC, tukajya saa 3 n'iminota 11 isaha y'i Paris, Bruxelles n'ahandi mu Burayi bwo hagati, ni wacu Kigali, tukagira saa 4 z'ijoro n'iminota 11 isaha y'i Helsinki muri Finland. Ikiganiro twabateguriye uno munsi, wenda mwabifoye cyangwa batabashe kuyisoma ku rubuga rwacu, ni ikiganiro kijyanye n'isabukuru y'ubwigenge isigaye isuzugurwa, ariko ntabwo isuzugurwa gusa n'aka gatsiko ka FPR-DMI, yari yatangiye gusuzugurwa n'agatsiko ka MNDCD nk'uko turi bubyibutse kabone, n'ubwo mu magambo impara zayiririmbaga, ariko yagiye isuzugurwa ku buryo bw'umwihariko. Hakaba igapfukiranwa n'umunsi Habyarimana yakoze kudeta. Habyarimana bagenzi be bakoze kudeta ku itariki ya 5 Nyakanga 1973. Turabyibutse benshi babizi, ariko abatabizi turagenda tubibutsa ayo matariki y'ingenzi mu by'ukuri atarakoze ibi gusa, ariko yakoze ikibi gikomeye cyane cyo gupfukirana umunsi ukomeye cyane mu mateka y'igihugu, wari umunsi w'ubwigenge. Ikiganiro cy'uno munsi twagiye nyito FPR-DMI mu murage wa MNDCD wo kuvundagurana n'amateka. FPR-DMI mu murage wa MNDCD wo kuvundagurana n'amateka. Mukaba muri kumwe muri kino kiganiro nanjye Joseph Ngarambe wakibateguriye, kandi nkaba mbashuje. Mukaba kandi munari kumwe n'umutumirwa wacu mumenyereye, Bwana Sixbert Musangamfura, umunyamabanga mukuru w'Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Abangira ngo rero umuvandimwe Sixbert kanze mbere mikoro nyimufungurire, bishaka aho iri, nyimufungure kugira ngo abasuhuze. Yari nafunguye Sixbert, ijambo ni ryawe. Nagira ngo usuhuza abawe batwumva, ubifurize umunsi mukuru w'ubwigenge, kandi uze no kwibutsa ko twebwe mu ishyaka Ishakwe twawizihije, tukagira n'amahirwe kwizihiza umwaka tumaze nk'ishyaka Ishakwe, ndetse nka radiyo Ishakwe. Kabone n'ubwo radiyo Ishakwe gishigaje igihe gitoya ngo mu by'ukuri nayo yizihize umwaka, ariko uruye nayo imaze umwaka. Ijambo ni ryawe Sixbert. Murakoze Bwana Joseph Ngarambe, muranyumva neza? Ndakumva neza cyane. Nagira ngo ngushimire nyine ko wampaye amahirwe yo kugira icyo mvuga kuri radiyo yacu Ishakwe, radiyo y'ishyaka ryacu Ishakwe Rwanda Freedom Movement. Ngashimira nyine nkagushimira ko mpaye umwanya kugira ngo nshobore kwifuriza abanyarwanda isabukuru ya 56 y'ubwigenge bw'igihugu cyacu, no kugira ngo kandi nongere nifurize ishyaka Movement, mbifurize umwaka tumaze dushinze ishyaka ryacu. Ndibutsa ko twarishinze ku itariki ya 1 Nyakanga mu mwaka wa 2017. Icyo gihe byabereye mu Bubiligi. Twagize rero ibirori cyangwa se umunsi mukuru kugira ngo twizihize ayo masabukuru yombi. Twabikoreye mu gihugu cy'Ububiligi ku itariki 30 Kamena 2018 kugeza itariki ya 1 Nyakanga 2018. Twayijije iyo sabukuru, ayo masabukuru yombi y'imyaka 56 u Rwanda rumaze rwigenga,
n'isabukuru y'umwaka umwe ishyaka ishakwe rishinzwe. Ndagira ngo nshimire ababonye umwanya wo kwitabira iyo sabukuru, kandi nkaboneraho nyine kongera kwifuriza abanyarwanda bose isabukuru nziza y'ubwigenge bw'igihugu. Koko nk'uko bivuze, ntabwo ubwigenge bw'u Rwanda tububona kimwe, kandi nta nubwo ari iby'ubu ngubu. Nahoze muri iyi minsi nagize amatsiko, nahoze nsoma cyane cyane ibyanditswe cyangwa se byatangajwe na bamwe mu bayobozi ba FPR Inkotanyi, bamwe mu bacurabwenge bayo, bavuga ku bwigenge bw'igihugu. Mu by'ukuri uko babubona koko bisobanura ukuntu uwo munsi bagerageje kuwuzimya. Cyakora ndibuka cyane cyane bizihiza imyaka 50 u Rwanda rwari rumaze rubonye ubwigenge, babyizihiza. Nabonye ukuntu nyine bagiye babijyaho impaka mu itangazamakuru ribogamiye kuri leta, ndetse bamwe mu ba minisitiri cyangwa se n'abasenateri bagira icyo bavuga. Usanga nyine mu by'ukuri ubwigenge bw'u Rwanda uko barubufashe ni ikintu kibi cyane kuri bo. Bamwe banavugaga yuko reka ndebe rwose aho nigeze gusoma, nyine hari nk'uwitwa Dr Bizimana Jean Damascene, yahoze ari senateri, ubu ngubu ni umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu yo kurwanya jenoside. Yavuga ko u Rwanda rutigeze rugira ubwigenge busesuye, kuko ubutegetsi ubutegetsi butifatiraga ibyemezo, kuko ngo ubutegetsi bwafatirwaga ibyemezo n'ibihugu nyine byabampatse ibihugu. Agatanga urugero ko Kayibanda kugira ngo afate icyemezo yagombaga kumva icyo Ababiligi batekereza. Akanavuga ndetse ko Ababiligi nyine bakomeje kuba ari bo bategeka igihugu. Akavuga ko bwa Habyarimana nawe ntacyo yashoboraga gukora atabanje kumva icyo Ubufaransa butekereza. Noneho ageze kuri FPR Inkotanyi, ageze kuri Perezida Paul Kagame, nyine avuga ko ariho u Rwanda rutangiye kujya rwifatira ibyemezo. Avuga ko yavugaga ko ubutegetsi bwabo bwa Kayibanda na Habyarimana ko ngo butifatiraga ibyemezo, ngo kuko bwategerezaga amabwiriza y'abazungu. Ati buriya bwigenge bwatanzwe ku itariki ya 1 Nyakanga 1962, ngo ntabwo bwari ubwigenge, ngo ntiyavuga ngo buracagase cyangwa buruzuye, ahubwo u Rwanda ntabwo rwigeze rubona ubwigenge, ngo ahubwo hakoreshejwe amayeri yo kubwita ubwigenge, ariko bayoborerwa n'abazungu. Yakomeje nyine avuga ko Habyarimana n'ibyemezo byinshi yabifataga abanje kugisha inama Abafaransa, nk'uko nabivuze hejuru. Ngo akavuga nyine ati biragaragara nyine ko nta bwigenge u Rwanda rwigeze. Ariko mu by'ukuri nta nubwo anavuga ati noneho ubwigenge turabufite. Abona no ku ngoma ya Kagame, kubera ko yahageze nyine agaceceka, abona ko naho nta bwigenge igihugu gifite. Yavuze ko ngo nta nyungu abanyarwanda babukuyemo, ngo kuko abakoloni bajya kubutanga babuhaye abazategeka u Rwanda mu ntekerezo z'abazungu. Akavuga rero ko ngo mu by'ukuri ubwigenge ko ari ubukoloni bwahinduye isura, u Rwanda rwikomereza rutyo. Nabonye nanone aho undi muntu yabyanditse mu kinyamakuru kibogamiye kuri leta cyitwa kitangarizwa kuri internet igihe.com cyangwa igihe, aho yavuga ngo ubwigenge bisobanura guheza abatutsi. Ngo akavuga ati u Rwanda rwizihiza ubwigenge 1972, ngo leta yasohoye agatabo kitwa ingingo z'ingenzi mu mateka y'u Rwanda, kavuga inzira u Rwanda rwanyuzemo muri iyo myaka. Akavuga ko ngo ako gatabo kagaragazaga nyine ko abatutsi ari abanyamahanga, atari abene igihugu. Akavuga ati nyuma y'indi myaka 10 ngo kutemerwa ko abatutsi mu Rwanda byarakomeje. Mu by'ukuri wagasobanura nyine yuko ubwigenge icyo busobanuye mu Rwanda ari uguheza abatutsi.
mu gihe nanone barongeye bandika reka ndege babitangaje itariki ya 2 Nyakanga umwaka wa 2012 bagereranya u Rwanda n'u Burundi bavuga ko ngo batumva kimwe isabukuru y'ubwigenge. Bakavuga ko icyo gihe mu gihugu cy'u Burundi basuye ibyarangaga ubwami bwa kera, bakora imyereko, bacana ibishashi by'imiriro mu kirere, bizihiza isabukuru y'imyaka 50 ishize igihugu cyabo kibonye ubwigenge. Bakavuga ko mu Rwanda ko atari ko byagenze, ngo kuko nyine mu Rwanda bo babyijihije mu bundi buryo, nubwo isabukuru bari barayibona ko nubwo ubwigenge bari baraboneye itariki imwe, kandi bakabubona bigobotora ubukoroni bw'Ababiligi. Yenda ikindi kintu nasomye bavuze numva yenda umuntu yagarukaho, nuko basobanura yuko ngo nanone aho berekanaga nyine by'u Burundi n'u Rwanda, baravuga ngo nubwo ibyo bihugu bibiri byahawe ubwigenge ku bukoroni bw'Ububirigi, mbere byari byarakoronijwe n'Ubudage bwahakuwe mu ntambara ya mbere y'isi yose. Ngo n'ubwo kuri 50 u Rwanda ntirwashatse ko Ububirigi bugera muri ibyo birori. Impamvu ni uko buregwa kuba aribwo bwabibye imbuto y'amoko, amacakubiri ndetse n'urwango mu Rwanda. Ubwo basobanuraga nyine ko mu Burundi batumiye minisitiri ushinzwe ububanyi n'amahanga w'Ububirigi ni Didier Reynders, niwe bavugaga nyine icyo gihe, batumira ndetse n'igikomangoma Philipo n'umugore we Mathilde, baza nyine muri iyo mihango. Bakavuga ko mu Rwanda ngo Kigali yahisemo kwitegura binyuze mu nama mpuzamahanga yabereye i Kigali ku itariki 30 Kamena. Nabyo nyine birumvikana ko iyo nama yabaye ntabwo mbese ni itariki ya 2 Nyakanga bahungaga ubu ngubwo. Bakavuga ko no muri iyo nama u Rwanda rutigeze rwibanda ku munsi w'ubwigenge, ahubwo ko u Rwanda rwagiye ngo basubije amaso inyuma bareba no ku myaka 18 ishize umuryango wa FPR Inkotanyi ugiye ku butegetsi nka kimwe mu byahagaritse jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994. Banavuga ko mu ntangiriro z'uko kwezi nyine kwa Nyakanga minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu icyo gihe ari Musoni James yavuze ati ubwigenge bwatanzwe binyuze mu bwicanyi no gutwika amazu y'abandi. Akomeza asobanura ko intambara yabaye mu mwaka wa 59 u Rwanda rumaze kubona ubwigenge. Kuri we nyine yavuga ko ubwigenge nyine ubwo bwabaye muri 59, ngo aho Abahutu bicaga abaturanyi babo b'Abatutsi, batwika amazu kandi bica n'amashyo yabo, bituma ibihumbi byinshi by'Abatutsi bahinduka impunzi guhera uwo mwaka. Aho bavuga nyine ko ngo u Rwanda rurega abakoloni ko barafashije abicanyi gutegura jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka wa 1994. Musoni James icyo gihe yaravuga ati imiyoborere mibi, urwikekwe no kutizerana hagati y'abana b'Abanyarwanda. Ndumva ntakomeza gusoma inyandiko nyinshi cyane zirebana n'ukuntu FPR Inkotanyi ibona ubwigenge. Ikindi yiri umuntu yavuga nuko FPR Inkotanyi yafashe ubutegetsi bw'u Rwanda mu Rwanda, yafashe ubutegetsi ku itariki 4, nibwo mbese FPR Inkotanyi yafashe umujyi wa Kigali ku mugaragaro ku itariki 4 Nyakanga. Uwo munsi ukaba ari wo munsi ishyiraho imbaraga cyane, ikaba ari wo munsi ikora ibirori by'agatangaza, yivuga ibigwi ko nyine yatsinze ubwo butegetsi bwari bwaraturutse nyine muri ubwo bwigenge FPR Inkotanyi itemera, ikaba yaracyuye abari barahunze muri icyo gihe nyine cy'imyaka yajyanishaga ku bwigenge bwo muri 62. Akavuga rero ko gutsinda ari uko abo bahunze icyo gihe batahutse mu gihugu, kandi bakanumvikanisha ko bagiye bahunga mu by'ukuri abakoloni bari bafashije Abahutu kwigobotora mbese guhirika ingoma ya cyami. Birumvikana ko igihe leta y'u Rwanda iyobowe na FPR-DMI
ibona independence y'u Rwanda, ubwigenge bw'u Rwanda ibubona muri iyo shusho y'ikibazo cy'amoko, ikibazo cyatumye bamwe mu bana b'u Rwanda bahunga igihugu, noneho ikavuga ko igihugu cyongeye gusubirana ubwigenge cyangwa cyongeye gusubirana ubuzima muri 94 FPR Inkotanyi imaze gufata leta. Birumvikana ko ntabwo ari imyumvire irebera abanyarwanda bose, ni imyumvire irebera abagize uwo muryango wa FPR Inkotanyi, cyane cyane ni imyumvire ya FPR-DMI, kuko FPR-DMI yari ifite ubutegetsi mu ntoki zayo. Ikibazo rero mbona ni uko igihugu kitagira amateka, igihugu kitibuka amateka, ni nk'umuntu nawe utazirikana amateka ye, ni igihugu kiba kidafite imizi. Ni ukuvuga n'ubutegetsi buteye butyo butazirikana amateka, cyane cyane nk'amateka y'ubwigenge bw'igihugu, ni ikibazo gikomeye. Bigaragaza yuko ubwo butegetsi nabwo nta mizi bufite, kuba butazirikana amateka y'igihugu. Kenshi iyo wumvise ibyigishwa na FPR Inkotanyi, wumva u Rwanda rusa naho rwatangiye muri 94. Nta nubwo nibura inerura bigaragaze ko, cyangwa se inavuga iti yena mbere yuko haba revolution muri 59 cyangwa mbere yuko abahutu bajya ku butegetsi, ntinerura yena ngo inavuga iti nibura icyo gihe u Rwanda rwari rumeze neza. Ubu imvugo umuntu yumva ni uko u Rwanda rusa naho rwabayeho nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. U Rwanda mbese rukaba ari bwo rwahanzwe na FPR Inkotanyi, rukaba rukomeje gutera imbere, ariko guhera muri 94. Birumvikana rero ko amateka FPR Inkotanyi yasoma ihereye icyo gihe, ihereye igihe yafatiye leta, ntirebe amateka y'abanyarwanda ngo ituruke kure cyane ize igera ahangaha. Bityo bikanatuma n'imitegekere yayo bigaragara nyine ko iyo mitegekere koko ntaho ihuriye n'imyumvire y'abanyarwanda, kuko ari ubutegetsi bushingiye kuri iyo myumvire ihera igihe FPR Inkotanyi yafatiye leta. Ugasanga mbese ibyigishwa na FPR-DMI ari byo ariyo mateka ishaka ko abanyarwanda basigarana, ko ariyo mateka ishaka kwigisha abana b'u Rwanda, ko ari nayo mateka ishaka kubwira amahanga ko ari kuri kw'amateka y'igihugu cyacu. Ariko rero sinzi aho nabyumvaga no muri iyi minsi, hari umuntu waza avuga ku kibazo cy'amateka, avuga ko amateka uko wagenda ugira utwo yakoraho twose, uyahandagura uyacurikiranya uko ushaka, ni hahandi amateka arakomeza akaba amateka, kubera ko abantu twebwe tubaho, turavuka, tugakura, tukageraho tugasaza, tugapfa, na za leta zikageraho zikavaho zigasimburwa n'izindi, ariko amateka y'igihugu arakomeza. Abagerageza no kuyasiba, ibyo baba bakora ni ukurangaza abantu gusa, kuko amateka ntibashobora kuyasiba ngo asibangane. Hari abibaza batari ko se koko uretse yenda iyo myumvire ya FPR Inkotanyi, abandi bayoboye u Rwanda bizihizaga isabukuru y'ubwigenge bw'igihugu. Abandi bati ese koko ubwigenge u Rwanda rwarabubonye, hari icyo bwamariye abanyarwanda? Yenda nahera aho hanyuma mvuga ko ubwigenge bwagize icyo bumarira abanyarwanda gikomeye cyane. Niyo umuntu yahera ku gihe cy'ingoma ya cyami, igihe abadage bazaga mu Rwanda nyuma bakaza gusimburwa n'ababiligi, umwami yagiraga mu gihugu, umwami n'umugabekazi, ububasha bari bafite bwaragabanutse cyane, ndetse bigera ubwo umubirigi wagashinzwe igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi, cyangwa se wari ushinzwe u Rwanda, nta cyemezo cyari gufatwa atabanje
kubazwa icyo gitekerezaho, ndetse bigera n'ubwo ubutegetsi bw'Ububirigi nyine ubukoroni bw'Ababirigi bukuraho umwami Musinga bumufungira i Kamembe, nyuma bumucira ishyanga. Bikaba nyine byaragaragazaga ko igihugu koko cyari ingaruzwamuheto, kubera ko umwami yakuweho n'abazungu bamucira ishyanga, ndetse hamwe na nyina ndibaza, ndetse n'abandi bamwe mu bisonga cyangwa mu batware bariho icyo gihe. Ikigaragara nanone ni uko kiliziya cyangwa se amatorero, ariko cyane cyane navuga kiliziya gatolika, nayo yagize uruhare mu byafashaga abakoroni kwicaza ingoma yabo no gukoroniza igihugu koko, nayo yabigizemo uruhare rukomeye cyane. Ikigaragara ni uko abazungu bari mu Rwanda bafataga ibyemezo, atari no kuvuga ngo bagombye kwihisha inyuma y'abantu ndetse n'udukingirizo, nk'uko hari aho nahereye mvuga nyine ukuntu hari uriya Dr Bizimana yasobanuraga ko ku butegetsi bwa Kayibanda n'ubwa Habyarimana ko nta cyemezo bashobora gufata mu gihugu batabanje kubaza abazungu. Kuri Kayibanda yavugaga nyine ko yagombaga kubanza kubaza Ababiligi, kuri Habyarimana akemeza ko yagombaga kubanza kubaza Abafaransa. Ibyo bivuga n'ubundi ntabwo ari ukuri, ariko niyo byanaba ukuri, nibura uwo muntu yabaga ahagaze imbere y'Abanyarwanda, ahagarariye Abanyarwanda, nibura agafata icyemezo aho ngaho. Naho muri kiriya gihe cya mbere ho Ababiligi bo ubwabo bafataga icyemezo bagashishimura mu baruwa n'amatangazo bavuga bati guhera uyu munsi, guhera kuri iyi tariki mu Rwanda dore amabwiriza mashya kuri ibi n'ibi, dore amategeko uko ateye agomba kubahirizwa n'aya n'aya. Kandi koko amategeko ari mu Rwanda muri kiriya gihe, uretse ko yenda n'ayo mategeko yanakomeje na nyuma yaho, amenshi muri yarakomeje na nyuma yaho, ni amategeko yari yaremerejwe i Buruseli mu Bubiligi, ntabwo ari amategeko yari yaremerejwe mu Rwanda ngo yemezwe n'Abanyarwanda. Birumvikana ko kuva Abanyarwanda ubwabo bashobora kwitorera ababahagarariye mu nteko ishinga amategeko, iyo nteko ishinga amategeko ikishyiriraho amategeko kandi amategeko akubahirizwa, birumvikana ko yari intambwe ikomeye cyane mu mateka y'igihugu. Kuba u Rwanda rwarasezereye abakoroni ntibongere gufata ibyemezo mu gihugu, ndavuga gufata ibyemezo nyine ku mugaragaro, yari intambwe ikomeye. Ahubwo icyo umuntu yavuga ni uko iyo ntambwe ikomeye Abanyarwanda bamaze kuyitera bayikoresheje iki, bayikoresheje gute? Yemwe n'aho umuntu yakwibaza, kubera ko ubwigenge koko ntabwo ari itariki gusa. Ubwigenge ni ibikorwa, ni imyumvire, ni amahindura agaragaza ko abantu, abenegihugu bafite igihugu mu maboko yabo kandi bakagikorera neza, barengera inyungu. Ibyo rero nibyo njye mbona bitagezweho. Nkabona ko ubwigenge koko abantu, mbese igihugu kimaze kubona ubwigenge, abantu bari ku butegetsi, ndavuga nuko bagiye basimburana kugeza ubu ngubu, abari ku butegetsi ntabwo mu by'ukuri bubahirije icyo kintu, iryo hame ry'ubwigenge bw'igihugu, ngo igihugu koko bakikure, mbese igihugu bumve ko ari icyaba, ari icy'Abanyarwanda bose, ndetse nabo bagiriye inshingano yo gukorera Abanyarwanda nta vangura, nta gutoteza, nta gutonesha bamwe, ngo bumve ko igihugu ari icy'Abanyarwanda bose kandi bakorere Abanyarwanda bose. Iyo ni indenyi ikomeye rero cyane twabonye mu butegetsi bwa nyuma y'ubwigenge bw'u Rwanda. Ariko iyo ndenge nayo wayikurikira ugasanga ari indenge iri no ku ngoma za cyami, ivangura, gutonesha, gutoteza. Ibyo ni ibintu byabaye mu Rwanda
kuva imyaka magana. Ni ukuvuga rero ko uwo muco wo kuvangura abanyarwanda, uwo muco wo gutonesha bamwe, ntabwo ari umuco wadukanye n'ubwigenge bw'u Rwanda, ni umuco wa kera. Ahubwo ikibazo gikomeye abategetsi u Rwanda rwagiye rugira kugera ubu ngubu, ntabwo bashoboye gutera iyo ntambwe yo kugira ngo icyo kibazo cyo kuvangura abanyarwanda bakirandurane n'imizi, noneho buri munyarwanda wese areshye n'undi munyarwanda bagira agaciro kamwe mu gihugu cyabo. Ni nyine uko ingoma zagiye zihinduranya, buri ngoma yabaga ifite agakoryo kayo yashyiragaho, ariko mu by'ukuri icyo kibazo cy'ivangura, icyo kibazo cyo gutonesha bamwe, icyo kibazo cyo kudagaciro kamwe buri munyarwanda, icyo kibazo ni karande kugeza kuri uyu munota ntabwo kirabonerwa igisubizo. Kandi birumvikana ko n'igisubizo ntabwo ubwacyo cyakwizana, nta n'ubushake bugaragara ko bwabayeho bwo gushaka igisubizo nyacyo. Mu gihe cya Repubulika ya mbere, umunsi w'ubwigenge warubahirizwaga, ndavuga gukora ibirori ndetse no kuwitegura. Nkatwe twariho muri iriya myaka, twarabibonaga ko no mu gihugu hirya no hino abantu basigaga ingwa ku mazu, abantu bakitegura utwenda tumeshe, mbese bakitegura n'ibirori by'uwo munsi. Mu myumvire y'abanyarwanda yari itariki koko ikomeye cyane, ifite ikibibutsa. Nubwo ubutegetsi butashoboye kuyiha ako gaciro ngo nyine iryo hame ry'ubwigenge koko rigere kuri buri munyarwanda wese, cyane cyane nyine izo za leta zirwanya nk'ivangura, zirwanya ikintu icyo ari cyo cyose cyatuma hari umunyarwanda wumva ko ari utundi, cyangwa se hari umunyarwanda urengana akabura kivurira. Icyo ni cyo kibazo gikomeye cyane cyari gihari. Ariko rero kuba ubwigenge mu myumvire y'abanyarwanda barabuhaga agaciro, natwe abariho kiriya gihe twarabibonaga, kuko twabonaga ari abasaza, ari abakecuru, ari n'abana, ari n'abandi bose, wabonaga ko uriya munsi abantu barahagurukaga bakava mu mazu yabo bakajya ahagaragara, hakaba ibirori mu gihugu cyose, ugasanga ari umunsi mukuru koko. Iyo nshingano rero yindi ibyo byagomba kumvisha na leta ko ifite inshingano iremereye yo kugira ngo ubwo bwigenge bwo kuba amagambo bube ikintu gikomeye agaciro mu gihugu cye. Ubwigenge mu gihe cya Repubulika ya kabiri bugomba kuba bwarijijwe ku itariki ya mbere Nyakanga, hari nk'inshuro imwe, ndumva aribyo nibuka. Yenda Yozefu Ngarambe baza kunyunganira, ndibaza ko bwiyihijwe nk'inshuro imwe gusa ku isabukuru y'imyaka 25 u Rwanda nyine rubonye ubwigenge. Naho indi minsi reka nkwakira aho ngaho rwose nkumfirime ibyo umaze kuvuga mbishimangiye. Nibyo koko u Rwanda rumaze imyaka 25 y'ubwigenge, hari ku itariki ya mbere za Nyakanga 1987, isabukuru y'ubwigenge koko. Iyo myaka 25 y'ubwigenge yizihijwe na Repubulika ya kabiri ku munsi wayo, ariyo tariki ya mbere Nyakanga, mu gihe nk'uko wanabyibukije, iyo tariki yari yarapfukiranywe n'iya 5 Nyakanga, umunsi Habyarimana na bagenzi bakoreyeho kudeta. Ndetse ikindi nakwibutsa rwose cyanabaye icyo gihe, kuri iyo tariki ya mbere z'ukwa karindwi, uko nyine kwa Nyakanga 87, habayeho kuko ibirori bihambaye cyane, birimo gutaha iriya stade Amahoro, stade national Amahoro. Iriya ni nawo munsi yanatashwe ku buryo bw'umugaragaro, aho urumva rero ko harimo ibintu byinshi byo kwishimira ubwigenge bumaze imyaka 25, gutaha iriya stade regionale Nyamirambo. Ndetse navuga ko n'ingoma ya Habyarimana ubundi itarasesaguraga nk'uko iya Kagame imeze, nk'uko binavugwa cyane cyane ko anasesagura ajya muri abo bazungu, turaza kubigarukaho. Uwo munsi diplomasi y'u Rwanda yari yarikokoye,
yaratumiye umwami Baudouin, nawe yari ahari icyo gihe, umwami w'Ababiligi Baudouin yari ahari, ndetse na Amerika yohereje icyo gihe umuntu ukomeye, kuko kuvuga ngo perezida wa Amerika yaza mu Rwanda ho ntabwo ntawabitekerezaga, yewe no muri Congo ndumva atari yakanahageze. Icyo gihe rero perezida Reagan wari uriho icyo gihe yohereje umukobwa we Maureen Reagan, ndumva wari uhari icyo gihe. Sixbert twarabonye, naje twari duhari, turi aho ngaho twatumiwe, twari duhari, abo twarababonye kuri iyo tariki ya mbere z'ukwa karindwi 87. Yari umunsi nyine. Yego komeza rero. Urumva ko uwo munsi habaye ikintu umuntu yakwita exception, noneho byizihizwa kuri iyo tariki ya mbere, kandi byizihirizwa kuri ya stade. Iriya stade nayo icyo gihe cyayo cyari ikintu cy'igikorwa cy'ingirakamaro, kwasaga nyine no kwereka ko Repubulika ya Kabiri yakoze ibintu bikomeye cyane. Harimo kiriya kibuga cy'indege, ndumva cyari cyaruzuye sinibuka neza, ariko hari n'iyo stade nayo kugeza amagingo aya ngaya ya leta y'agatsiko ntabwo irabasha ko yagerageje kubaka iya igahanga, kugeza ubu yarayinaniye, ariko twizere ko izabigezaho, ariko iticishije abanyarwanda inzara. Ijambo ryawe Sixbert. Uranyumva neza? Ndakumva neza cyane. Nibyo koko ingoma ya perezida Habyarimana Juvenal yijihije isabukuru y'ubwigenge ku itariki ya mbere Nyakanga, inshuro imwe ku itariki nyine yizihiza isabukuru ya 25. Ikindi gihe kubera ko Habyarimana yari yafashe leta ku itariki 5 Nyakanga, nibwo yizihizaga nyine igihe yafatiye leta, ariko uwo munsi akanavuga ko abanyarwanda banibuka ko u Rwanda rwabonye ubwigenge. Bikaba bigaragara ko kuri we umunsi yafatiyeho ubutegetsi cyari igikorwa gikomeye cyane kuruta ubwigenge bw'igihugu. Nabyo uko yabigenje mbona na FPR Inkotanyi nayo ni kwikora, nayo nyine niko nigeze kubivuga hejuru. Ku itariki Nyakanga nibwo FPR Inkotanyi yafashe Kigali, niwo munsi mbese yatangarije abanyarwanda ko ari umunsi wo kwibohora. Uwo munsi rero kenshi bamwe mu bategetsi baravuga bati turanibuka ko u Rwanda rwahawe ubwigenge icyo gihe. Abenshi ntibanabivuge rwose kuko batemera ko ari ubwigenge igihugu cyari kibonye, bityo ahubwo tugatangazwa nuko tutanabona ko hari ibikorwa ariho bakora byo guharanira noneho ubwigenge nyabwo. Ese utemera ko u Rwanda rwabonye ubwigenge avuga ko u Rwanda rugikolonijwe nande? Birumvikana ko abasesengura imitegekere y'u Rwanda, abasesengura ubutegetsi bwa Paul Kagame, bazi neza ko bampatse ibihugu bafite ijambo rikomeye mu bikorwa byose bikorerwa mu Rwanda, mu bikorwa byose u Rwanda rukorera no mu karere cyangwa se n'ahandi. Bityo yenda kikaba ari cyo kibazo gikomeye cyane gituma batemera ko igihugu cyigenga, kubera ko n'abahubwo basa n'abagisubije ku bundi bukoroni bufite indi sura. Ndumva ku kibazo rero wambajije nasubije nyine mu magambo maremare, ndumva nagerageje kuzenguruka ngisobanura. Yenda hari akandi gato nakongeraho, akantu kajyanye n'ukuntu umunsi w'itariki ya mbere Nyakanga 62 uko byagenze. Ndavuga umuhango nyamuhango. Yego birumvikana nyine abategetsi bashya b'u Rwanda bari batekanye, hanyuma hakaba hari n'abari bahagarariye Ububiligi mu Rwanda. Icyo gihe nyine ku mugaragaro imbere y'imbaga yari yatumiwe. Icyo gihe u Rwanda nibwo bwa mbere rwazamuye ibendera ry'u Rwanda. Ni ukuvuga noneho ibendera ry'Ububiligi ryabaga mu Rwanda niryo ryari rimanitse mu Rwanda hirya no hino. Ibendera ry'Ububiligi rirurutswa, hazamuka iry'u Rwanda. Ibyo rero
ni ikintu gikomeye cyane. Hari ababibonyemo gusa ibendera ry'Ububirigi ry'ubwami bw'Ababirigi ryururutse n'iry'u Rwanda ryazamutse, ariko babona mbese iyo shusho gusa, ariko ntibanabona ubutumwa bwari bukubiye muri icyo gikorwa cy'icyo gihe. Ni nayo mpamvu mvuga ko abategetsi bategetse u Rwanda batatiye uwo muhango ukomeye cyane, kuko ntabwo baharaniye ku mugaragaro bwa bwigenge nk'uko mbuvuga, bwa bwigenge butuma ivangura ricika mu gihugu, bwa bwigenge butuma buri munyarwanda wese yumva yishyira akizana, akumva ko yisanzuye mu gihugu cye, akumva ko nta munyarwanda uruta undi, ko bose bareshya imbere y'amategeko, kandi ko bose bafite uruhare rumwe ku byiza by'igihugu. Icyo rero nicyo kibazo njye mbona. Naho ubundi ubwigenge twarabonye ku ya mbere Nyakanga 1962, ahubwo abanyarwanda cyane cyane u Rwanda abwira abakiri batoya nibahaguruke baharanire ubwigenge nyabwo, baharanire ko umunyarwanda areshya n'undi, baharanire igihugu giha umutekano buri wese, igihugu kitavangura abana bacyo. Joseph Ngarambe, ngusubije ijambo. Urakoze cyane, ndacyari gusubiza kuko ibintu wagiye bisesengura neza, ngushimire. Wavuze uti ubwigenge bwo twarabubonye, abo bose bakomeza kurwana n'amatariki baranzwa, kuko ayo matariki baragundagurana nayo ariko zabatsinda, bizarangira batsinzwe nk'uko n'abandi bagerageje kubififika ngo babishyire ku itariki ya 5, itariki ya kudeta. Nabo barangiye batsindwa n'ayo mateka n'abandi rwose. It's a matter of time kuvuga ni rwa rurimi basigaye bakoresha rwasimbuye izindi. Wavuze rero ubwigenge nyabwigenge. Ahangaha impara twongeye twibutse icyo ko zabiririmbye, yavuze ati yego uretse gato, bagira bati nubwo bwose twateye imbere, bagira bati twashyizeho amasuperefegitura. Twashyizeho amasuperefegitura ni nkabiya nabo bajya bavuga ko ubutegetsi babwegereje abaturage, mu ndirimbo n'ubundi byari byarabaye no mu bikorwa ndetse muri rusange, ko ubutegetsi babwegereje nyine abaturage. Ubu ngubu naho wagira icyo ubivugaho, dore ko nabizi. Ubu ahubwo babwegereje DMI na sisiteme yayo, umuturage wese afite umucunzuro ye, ntashobora gukora, ntashobora guciga. Donc ntekereza ko harimo naho ngaho za diferanse, bavuga ati ubutegetsi twabwegereje abaturage, bati habayeho za superefegitura. Ku gihe cya Kayibanda baravuga ngo inkiko zarashinzwe, ngo harimo n'urw'ikirenga, ngo inkiko zarashinzwe, prefegitura ziraganje. Nibyo byari intambwe ikomeye cyane mu byerekeye nyine kwegereza ubutegetsi abaturage. Ariko noneho ku bwa Habyarimana aza kuvuga ati twashyizeho na za superefegitura. Ababubu rero bafite ibyo bavuga, ariko rero nongeyeho nk'uko tumaze iminsi tubinenga, ahubwo abaturage bagenda babegereza kabutindi ya DMI, iba igenda ibambura kugeza ku buzima, kugeza ku tuntu twose, n'ihene n'inkoko ndetse n'imbeba y'ikizungu. Ibyo byose njya mbivuga rimwe na rimwe mu biganiro by'ubukungu. Hari indirimbo numvaga kera nyiri umwana 6 nyuma y'independence nyine buri wese ayiririmba ukwe. Sinigeze nyumva kuri radiyo Rwanda, nayumvaga mu baturage, wenda no kuri radiyo Rwanda yigeze gucaho, ariko yaravanguraga iyo ndirimbo. Sinzi niba yarigeze guca kuri radiyo Rwanda cyangwa se niba yaririmbwa agasoma mu baturage. Yavuga ngo inzoga yanjye nzayigurisha 5, ngo igitoki cyanjye nzakigurisha ngaho. Mu yandi magambo, nta mututsi nyine unyunyuza imitsi y'umuhutu uzaza kunyambura iyo nzoga yanjye, uzaza kunyambura icyo gitoki cyanjye. Bakarangiza mu ntero ngo kweri gahutu waratsinze. Urumva rero mu yandi magambo ubwigenge wese agira uko abwumva. Yego harimo n'abategetsi babwumvaga mu rwego rwo kuvangura, ndetse yumvise iyo rubanda nyamwinshi yari ikinaririmbwa nyuma y'iyo myaka 20 muri iyo ndirimbo y'impara. Sinzi icyo ubitekerezaho, wakivuga niba iyo rubanda nyamwinshi yarashyiragamo n'abatutsi. Kabone nubwo revolution mu by'ukuri yavugaga rubanda rugufi igashyiramo bose, ariko muri rusange siko byagenze. Ndagira ngo uze kugira icyo bivugaho. Akandi kantu nifuza kuza kuvugaho, hari aho nyine izo mpara zivuga ziti
twarigenze muri ibyo byose. Iyo tariki nyine iriho kuko igikoloni na gihake byavuyeho, nyine byashimangiye revolution, niko iyo ndirimbo ivuga. Ati ariko inzira y'amajyambere iracyari ndende. Bakagira bati tuzigenga neza neza nitumenya kwihaza. Gutyo muri ayo magambo, nitumenya kwihaza. Ngira ngo wumvise ko n'aba ngaba bakiririmba kwihaza, nubwo bariho babizi Imana n'abandi bariho biyogeza baravuga kwihaza. Biya bya made in Rwanda bivuga gushaka no kwihaza, ndetse kugira ngo umunzani wuhahirane nyine worohe, kuko bigeze harindimuka. kandi kwihaza mbere na mbere no kwigenga igikomeye cyane kiba n'inzira yo kwihaza, kuko ntushobora kwigenga mu gihe ugitegeye amashyi amahanga, ntibibaho. kandi rero u Rwanda rw'ubu ngubu rutegeye amashyi amahanga kurusha urwa Kayibanda, kurusha urwa tubyitira abaperezida. U Rwanda rwa Kagame, yenda si imvugo nziza, tuvuga u Rwanda rwa FPR-DMI ruteze amashyi cyane kurusha urwa MNDCD ndetse n'urwa MDR Parmehutu bwa Kayibanda. Ku mugaragaro ni ibintu rwose nagiye nerekana mu biganiro by'ubukungu byigaragaza. Nubwo baba bariho bishongora ngo abazungu, ngo mu by'ukuri ngo ntacyo abo bose ari Kayibanda ari Habyarimana ngo bakoraga batabaje abazungu. 6B akandi kabazo. Hari igihe yego u Rwanda rukibona ubwigenge rudafite abakade, binumvikana. Ntabwo bakade bari bufite. Twagize guverinoma icya kabiri cy'abari abazungu, ariko ntibyatinze. Tugira regiteri w'umuzungu, dore ko ari nawe wadufashe gushinga iriya university. Ariko regiteri avaho, uriya Reveke Gesi ntamusanze ninjira muri university. Hariho Sanzimana, hariho Dr Sanzimana Sylvestre. Ubu ngubu abaregiteri n'ababakurikiye n'iki cyose ni abanyamahanga. Ukwigenga kwa mbere si no kugira ngo nyuma y'imyaka 56 igihugu kigenga, wenda cyangwa na nyuma ya 24 ya FPR-DMI igifashe, none ikavuga ko ariho ngo ubwigenge bwabaye. Kubona bagitegekwa muri university nkuru, kaminuza nkuru bigitegekwa n'abazungu, urumva ibyo ari byo. N'ahandi batoni Blair ngabo abanyamerika biryaguye bari mu ba Clinton ngabo, iriya conseil ngo igira inama Kagame n'abazungu basabasa. Nta kintu yirirwa mu ndege ajya gushaka abazungu. 6B ndagira ngo utwo tuntu ugira icyo tuvuga. Ikindi cyo basubira mu by'ukuri, iyi ndirimbo niyo mpamvu nanerekeyemo ngo irangire. Wumvise aho bavuga ngo ntitwibagiwe muri ibyo byose, muri iyo myaka 20 bari bamaze icyo gihe muri 1982, bati ntitwibagiye yuko turi abanyarwanda, twamaganira. Bityo rero twamaganira kure imico yatsemba wacu. Ese icyo gihe ko wari uriho, ndetse ko n'iby'indimi ubizi neza, uretse ko twaruvugaga neza twese tunabizi, wanabyiga utanabyiga twarwigaga neza aho twabaga turi. Hari igihe wari wumva bavuga ngo Ikinyarwanda kigiye gucika, kigiye gukendera nk'uko bibiriho mu munsi. Ibyo ni ibibazo byinshi cyane. Ubwigenge no kugira umuco ukawurwanaho, uwo muco kandi ukawukora ku buryo uvamo ibituma igihugu gitera imbere, utavamo ibituma gisubira inyuma, kuko harimo n'ibintu by'umuco bishobora gusubiza inyuma igihugu. Ubwigenge mu bw'umuco wabyumvise aho ngaho mu ndirimbo y'Impara, bata amajyambere yo mu cyaro n'ayo mu mujyi. Hariya nayo mu mujyi umwe gusa wa Kigali. Icyo gihe hari imijyi myinshi imeze neza, za Butare, za Gisenyi, iriya mijyi myinshi cyane yahanzwe icyo gihe, kandi yari ifite intege, yari imijyi viable, yari imijyi ifite ubuzima. Kabone nubwo hagiye habamo nk'imijyi yagiye igenda isubira inyuma. Aha navuga nka Butare kuko ndayizi, nyivukamo, yagiye nayo isubira inyuma kuri za repubulika zombi, yakomeye cyane kubwo abazungu, ariko nta bisa n'ibyubaho isigaye noneho irangwa n'umunuko. Ibyo bintu nagira ngo rero ugire icyo bivugaho. Ijambo reka ndigusubiza, ndumva uruhutse bihagije. Ijambo ni ryawe 6B. Urakoze. Mbajije wavuzemo za ingingo nyinshi cyane, ntabwo nzi ko ndibuzibuke zose, ariko hari nk'aho wavuze uti
aho bavugaga rubanda rugufi yageze gahinduka rubanda nyamwinshi. Mu by'ukuri icyo iyo nyito yari ihatse, icyo navuga ni uko mu gihe mu myaka yabanjirije revolution y'59 abantu bari baturutse imihanda yose bavuga bati abanyarwanda barakennye, abanyarwanda hari abahezwa, baravangurwa, bavuga bati rubanda rugufi nayo ikeneye kugira uruhare rungana n'urwa buri wese ku gihugu. Icyo gihe rubanda rugufi mu nyito mu mvugo bari abanyarwanda kuko bariho bakinagazwa n'ubutegetsi bwa cyami ndetse na gikoloni. Ni ukuvuga rero abantu baba abahutu baba abatutsi baba abatwa abo babarirwaga muri rubanda rugufi, cyane cyane nyine ubwo ndavuga abantu bari barakinagajwe n'izo ngoma zari zihari. Ariko nyuma ya revolution y'59 aho nyine parmehutu ifatiye leta, icyo gihe ya rubanda rugufi yahindutse rubanda nyamwinshi, ihinduka rubanda nyamwinshi. Noneho ya rubanda nyamwinshi nyine iba iy'abahutu, maze abatutsi twaba tugifite iminota muri iki kiganiro cyangwa iminota yaturangiranye? Iminota irahari rwose, isanzwe gusa iminota irahari. Kuko imbere nibazaga ko niba tugifite igihe noneho nta kibazo. Nyine icyo kibazo cya rubanda nyamwinshi yahindutse nyine umubare w'ubwoko bw'abanyarwanda bw'abahutu bavuga nyine bati ni twebwe nyamwinshi, ni twe benshi mu gihugu, ni twebwe ba nyir'igihugu, ku buryo n'abantu bagiye bakora politiki mu Rwanda, cyane cyane navuga ku gihe cya parmehutu n'igihe cya Emerenide, ndetse no muri opposition. Icyo kintu umuntu arakibona rimwe na rimwe, aho abantu bumva ko bashobora gushingira politiki kuri nyamwinshi. Icyo kintu kiracyahari. Noneho ugasanga abantu badashyira imbaraga mu kugira ngo bubake umushinga wa politiki abanyarwanda bakwibonamo baturutse mu moko yose, bityo abantu banaba benshi bakaba benshi kubera ko bashimye umushinga uyu n'uyu, atari ukuba benshi kubera ubwoko bwabo. Icyo kibazo kuko kirahari, kikaba kinagaragaza nyine ko n'imyumvire y'abanyarwanda, imyumvire yacu ntabwo yagiye itera intambwe igaragara. Usanga mbese abantu baragumye mu mfunganwa zidatuma bagura imitekerereze yabo ngo barebe ejo hazaza, bareke kwireba ubwabo n'ubwoko bakomokamo cyangwa n'akarere bakomokamo. Kiriya nanone bavuze kijyanye no n'iriya politiki yo mu Rwanda yo kuba ko bashaka kwihaza, ko ariho bakora ibintu by'ibitangaza, birumvikana nyine biriya ni ibintu byo kwiyemera, ibintu byo kugaragaza ko mu Rwanda ibintu byose bimeze neza. Yewe nabonye mu Rwanda uko bakora politiki yo kwamamaza igihugu imeze nka ya politiki y'abacuruzi bacuruza ibintu binyuranye nka za Coca-Cola, cyangwa se n'abacuruza ibintu binini mbese bababwira abantu kugura, bakabitaka berekana ibyiza ibi n'ibi, ariko mu by'ukuri hakaba hari utuntu berekana aho ngaho imbere, ariko inyuma hari ibitameze neza badashobora kuvuga. U Rwanda noneho narwo ugasanga leta yarwo, leta ya FPR-DMI irashaka kugenda yamamaza u Rwanda nk'uko abacuruzi bamamaza ibicuruzwa byabo, ikibagirwa ko hirya y'uko kwamamaza ko hari umuturage, hari umunyagihugu ukeneye gutera imbere mu mibereho ye, ukeneye kubona icyo arya, ukeneye kuvurwa, ukeneye kujyana umwana kwiga. Noneho ugasanga bibereye mu kwiyamamaza mu mahanga, kwibonekeza, aho kugira ngo mu by'ukuri bashyire imbaraga mu guteza imbere umunyarwanda nyirizina. Icyo rero ni ikibazo gikomeye cyane, biriya byo kuvuga ngo kwihaza, biriya byo kwiyemera n'ibindi, kimwe na biriya byo kugira ngo mu gihugu habeho amategeko aca mu mujyi, abantu b'abakene, abantu badafite inkweto, aho igihugu cyashyize imbaraga mu bituma nyine abantu bava muri ubwo bukene, mu bituma abantu
bose bagira ubushobozi bwo kugira udukweto bambara, ahubwo ugasanga hari politiki yo kubakura mu mujyi, kubakura aho abazungu babona, bavuga bati abazungu batazabona umwanda. Ni ikibazo gikomeye cyane, ikibazo kigaragaza ko imyumvire FPR-DMI ifitiye ubwigenge ni imyumvire ishingiye ku ivangura, ni imyumvire ishingiye ku kwibonekeza, ni imyumvire ijyana n'ubwibone. Ni ikintu mbona kiranga iyi ngoma ya FPR-DMI. Nahoze baraza ibintu bavuga bati mu Rwanda mu by'ukuri ibintu bimeze bite, u Rwanda rugeze he? Nyine ugasanga ibintu by'ibanze umuntu yavuga, ndavuga abantu baba bati u Rwanda rugeze he, urebye igihugu cyigenga aho kiba kigeze nyuma y'imyaka 50 n'indi. U Rwanda wavuga uti mu kwigenga rugeze he koko, mu kwigenga nyakuri? Iyo birebye usanga nta munyarwanda ukigira umutungo we bwite, ntavogerwa. Usanga amazu y'abaturage arasenywa hirya no hino, baramburwa amasambu yabo, barahohoterwa, bafite ibibazo, mbese bafite ibibazo, uruhurirane rw'ibibazo rukomeye cyane. Kuvuga rero ngo abo banyarwanda bageze ku bwigenge koko ni ikibazo gikomeye. Ikindi ariko ugasanga leta baba bafite cyangwa leta bafite ubu ngubu niyo nzitizi ya mbere y'ubwigenge bw'abanyarwanda. Leta yabo niyo nzitizi ya mbere, kubera ko niyo ibavutsa kwa kwishyira ukizana mu gihugu cyawe, niyo ishyiraho n'amategeko, kuko ni ubwa mbere mu gihugu cyigenga usanga abantu bashyiraho amategeko yo guheza abanyarwanda bamwe, bakavuga bati ni nka tegeko ryatowe ejo bundi rivuga ngo umwana ugaragaje igikorwa cyangwa uvuga ijambo rigaragaza ingengabitekerezo ya jenoside nk'uko nyine isobanurwa n'ubutegetsi bwa FPR-DMI, ngo umwana uzajya avuga ijambo nk'iryo ababyeyi be nibo bazajya bahanwa. Ni ikintu gikomeye cyane, kubera ko ntabwo mu by'ukuri bazirikana yuko abana birirwa ku mashuri kuko bagataha mu rugo, ariko abana ntabwo imico yabo ntabwo bose bayigira mu rugo ku babyeyi babo. Ugasanga ari itegeko nk'iryo, kuko ni ukuvuga mu ngengabitekerezo ya jenoside yakorewe abatutsi. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri abana bazakurikiranwaho icyo cyaha, mbese bikajya ku babyeyi babo, n'abana bakomoka mu bwoko bw'abahutu gusa. Ugasanga aricyo ni ikibazo, kugira ngo ni ikibazo gikomeye kugira ngo leta ishyireho itegeko ubwaryo rigaragaza ivangura mu baturage. Ni ikintu gikomeye cyane. Muri iyi myaka tumaze nk'imyaka ingahe twumva aho leta yashishikariye kwigisha gahunda yita ngo ndi umunyarwanda, aho iriho inama, numvise na disikuru za perezida wa repubulika Paul Kagame, aho yavugaga ko umwana w'umuhutu agomba kugira ubutwari ngo kwiruhutsa, ngo agasaba imbabazi kubera jenoside yakozwe n'ababyeyi be cyangwa se n'abantu bo mu bwoko bwe. Ugasanga icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Ntiwavuga rero ngo igihugu kirigenga koko igihe na leta yacyo iri mu bikorwa biteye bityo. Ni urukozasoni, ahubwo nanone byerekana ko abanyarwanda babaye ibikange kuba ubutegetsi nk'ubwo bukomeza kugaragaza abantu hagati, noneho abaturage bakubika imitwe bagakoma yombi kugira ngo buke kabiri. Ni ikibazo gikomeye cyerekana ko nyine ubwigenge bw'igihugu icyo umuntu yakwita indatwa z'igihugu zitigeze zihagurukira kuburengera, kugira ngo butaba nyine ikindi wari wavuzeho ni ikijyanye n'uko guverinoma ya mbere ya Gerigori Kayibanda, ni ukuvuga guverinoma mbese yagiyeho
muri kiriya gihe cy'ubwigenge bw'igihugu ko yarimo ababirigi, yarimo abazungu benshi, bigenda bigabanuka kugeza ubwo muri 6 na kangahe nta n'umwe wari ukirimo. Koko kiriya gihe byarasobanurwaga yuko ari uko abanyarwanda mbese hatari abanyarwanda basobanukiwe bihagije bize ngo babe bakora iyo mirimo yose, ariko abakadiri babonekeye kuko ibintu byarakosowe, abazungu bavamo basigara nk'abajyanama, ariko nabyo igihugu cyagiye kibona abanyarwanda bagendaga mu mashuri anyuranye, abanyarwanda nibo bagiye mu myanya y'ubutegetsi. Kandi biranumvikana kubera ko abanyarwanda muri 59 ni nka biriya nyine bavuga yuko hari ubwonko bwagiye mu mahanga burigendera. Ni ukuvuga abantu bagiye muri kiriya gihe cya revolution 59 hagiyemo abantu bari ku butegetsi, abatware n'abandi n'abagaragu bakuru n'abandi nk'abo ngabo, ariko hari n'abantu bize bagiye bajya mu mahanga aho kugira ngo bakorere igihugu, bityo hasigara icyuho kinini cyane ku buryo gucunga leta bakabona abakadire bakora buri cyose ubwabyo nta nubwo byashobokaga kiriya gihe. Banasobanuye yuko iyo umuntu arebye uko ibintu byifashe, ukareba imikorere ya leta ya FPR-DMI, utanga urugero muri za kaminuza aho usanga abaregiteri bazo, abayobozi bakuru bazo kuriya bantu ngo ari inama ngo igira inama Perezida Kagame, kandi abo bantu bamwe muri baranabihemberwa, ibyo bita ngo Presidential Advisory Council, irimo abantu yiganjemo abantu b'abazungu nka ba Scott Ford, ba Tom Hunter, ba Kaya Miller, ba Joe Ritchie, ba Michael Roux, ba Pastor Rick Warren, ba Michael Porter, ba Tony Blair, nabonye n'abandi ngo bari muri iyo park. Ni ukuvuga mbese ngo iya nama igira inama nako ni ukuvuga rero itsinda rigira inama Perezida Kagame, ba Bill Dawson, ba Michael Fairbank. Ugasanga mbese abo bantu ni abantu mu by'ukuri ngo bahe inama Perezida Kagame ku byemezo bikomeye cyane afata bireba igihugu. Ni ukuvuga muri make ko uvuga ngo bari abaperezida babanje imbere ya Kagame bajya gufata amategeko mu bazungu, ubivuga mu by'ukuri ni nka wa wundi ujya gutokora akatsi mu jisho ry'undi atarebye umugogo uri mu rye. Ntabwo wareba imikorere ya Kagame n'ukuntu ashagawe, mbese ibyo akora byose abashagawe n'abazungu, ndetse afite n'abazungu bakora nyine muri perezidansi banakora muri bose, bafite n'imishahara iruta y'abanyarwanda, no muri za minisiteri zimwe na zimwe ugasanga nk'abazungu bafite imishahara iruta n'iy'abaminisitiri, ariko bakaba bari aho ngaho. Ubu muntu kugira ngo abe ari we watanga isomo ry'ubwigenge bw'igihugu, ari we watanga isomo ry'uko ngo abanyarwanda bize bashoboye gukora ibinyuranye, usanga atari we ukwiye gutanga iryo somo mu by'ukuri. Ikindi bavuze nacyo gikomeye koko, ntibyumvikana ukuntu igihugu kimara imyaka 50 n'indi gifite ubwigenge, n'ubwo bwigenge abantu baba bafite uko babukereza nk'uko twabivuze hejuru. Ugasanga igihugu kitarashyize imbaraga, igihugu kiyoborwa cyangwa giserukirwa n'abana bacyo, igihugu ntigishyire imbaraga mu rurimi, mu muco, ugasanga umuco warakendereye. Ugasanga njya numva nk'iyo tuvuganye n'abantu bagenda za Kigali cyangwa tukareba n'amafoto aturutseyo, mu by'ukuri ntabwo byoroshye kumenya ko abantu, ndavuga abantu simvuga amazu, ntibyoroshye kugira ngo mwemere ko abantu uba ubonye aho ngaho kuko ari abanyarwanda mu myambarire, cyangwa ibyo tubona ku mavidewo y'abanyarwanda bo muri iki gihe,
ntibyoroshye kugira ngo ubone ko abo bantu koko ari abanyarwanda, n'ururimi ko baruvuga nabyo ubwabyo bigaragaza ko hari ikibazo gikomeye. Usanga rero nta mbaraga leta ishyira mu muco, ku rurimi n'ibindi nk'ibyo ngibyo byari bikwiye kuranga umunyarwanda no kumuha agaciro karuta akafite ubu ngubu. Gusubiza ijambo Yoze. urakoze cyane, ndumva rwose ibyangombwa urabivuze. tugende tugana ku musozo, ndumva ntacyo utashuje mu byo twaganiriye, ariko ngaruke gato ku bintu byo kwihaza. Yego, muri iya myaka hari twavuze igihe cy'igihumbi kimwe 1987, aho u Rwanda rwari ruyoboye icyo gihe na Habyarimana rwataga iya stade ikomeye n'ubu igikomeye kihagazeho stade Amahoro. ngira icyo nkwibutsa icyo gihe nyine naho urabona twaririmbaga ayo majyambere, tuzagenda tubigarukaho mu bindi biganiro, ariko ni nawo mwaka mu kwa 12 ni nawo mwaka Ranu yavutse. Nicyo gihe nyine bashinze kiriya kintu cy'inkotanyi muri mwaka wa muri Desambre, mu kwezi k'Ukuboza, rwose umwaka urangira wa 87. urumva rero biriya wavuze bavuga ngo ubwigenge bwabonetse ngo ari uko FPR ngo icyuye abana b'u Rwanda. Ese abana b'u Rwanda ni ubwoko bumwe gusa bw'abatutsi? Kuko bari bonyine abatutsi, uroye abahutu bari bakeya cyane bari mu mahanga b'impunzi, kandi nabo ntacyo bayakora. Nta mpamvu batagombaga kugarura uburenganzira bwabo bakareva muri ubwo buhunzi batabihatiwe, uretse ko banabishakaga banabyerekanaga, ariko n'abandi b'ubu ngubu barabishaka, ariko baranga kuza nyine bapfukamye, baza no kwicwa urubozo buri munsi. Abana b'u Rwanda bari hanze ndetse bakijya no hanze n'amagingo ngaba bahunga, ubona bitaruta ibya kera muri kino gihe. Abari hari ni benshi cyane rwose, abana b'u Rwanda n'abandi bari mu Rwanda benshi, inzozi zabo ni ukuba babasha kuva muri icyo gihugu, kandi nabo bahora bagenda umusubizo. Ngira ngo uribuka, reka nze mbikwibutse mbigushyirireho, ni mu kiganiro cyawe nabishyizeho ubushize cy'akabari, bavuga ngo abantu avuga b'abacuruzi bagera hafi bakaba 600 bo mu karere k'iburasirazuba, abavuga ngo bahunahunye, ngo iyo bagiye ngo bahujya guhunahuna iki muri Uganda. Icyo kintu tukigarukeho, ndagira ngo tukigarukeho. Nyuma y'iyo myaka 24 yo kwibohora, harimo ndetse no kugira ngo benshi bahunguke, abakomeye cyane bakaba ari abavuye aho za Uganda. Ni gute mu mwanya wo kugira ngo ahubwo bihaze, uko kuvuga ngo urahunahuna se ahubwo si no kuba uvuga ko mutihagize, ko ibyo byose abo babizi Imana n'abandi bavuga babeshya. Ariko none ngakubiteho ako ngako ko guhunahuna kakabarebe. Ikibazo muri studio ibintu ushyizeho biratinda kujyaho, wenda biri bukunde tuvuga. Hari ikibazo cyo kugira cyo kushyiraho elema ikajyaho. Uribuka rero mu kiganiro dukomeje kuganira, kubera ko nanjye n'umwana byumvise ibyo ngibyo, bahera yenda hariya warubuze igihe Ranu yashingwaga. Ubundi Ranu mu magambo y'icyongereza ngo ni Rwandese Alliance for National Unity. Ranu ikaba nyine ngo yari igamije gucyura impunzi, gucyura abana b'u Rwanda, ariyo yaje guhinduka nyine FPR Inkotanyi. Birumvikana ko FPR Inkotanyi ifata leta, abanyarwanda bari hanze bari bakubye nk'inshuro, abanyarwanda bahunze bari bakubye nk'inshuro 3 cyangwa 4 abanyarwanda bari batahutse. Bikaba byumvikana rero ko intsinzi ya FPR Inkotanyi, intsinzi ya kiriya gihe, ari nayo mu by'ukuri akazu ka FPRDMI kari ku butegetsi kagenderaho,
iyo ntsinzi ntabwo yarebaga abanyarwanda bose, yarebaga cyane cyane abanyarwanda bari bavuye mu buhungiro. Ntabwo iyo ntsinzi yigeze izirikana abaturage nyakujya bari bafashe inzira y'ubuhungiro, ntabwo iyo ntsinzi yigeze izirikana n'abana b'abanyarwanda banavuka kuri abo baturage no ku bandi bose, n'amahoro yabo mbese mu gihe kiri imbere, amahoro mbese arambye. Icyo rero kirumvikana ko yaba ari RANU, yaba ari FPR Inkotanyi cyangwa se FPR-DMI, ikigaragara ni uko imyumvire muri iyo miryango, imyumvire y'ivangura yari ifite uruhare rukomeye cyane. Ariko nanone iyo usubije amaso inyuma ukareba muri za 59 ishyaka rya runari naryo mu cyongereza mu by'ukuri ryari Rwandese National Union, mu mpine ntaho ryari ritandukaniye na RANU. Nkaba narigeze no kumva ko n'abantu bashinze RANU mu by'ukuri bazirikanaga ririya shyaka ryo mu gihe cya 59, ishyaka ryaharaniraga ubwami, ishyaka rya runari. Bikaba rero byumvikana ko nubwo nyuma nyine iyo RANU yaje guhinduka FPR Inkotanyi, birumvikana ko hari harimo abantu banagiye muri FPR Inkotanyi banafite nyine icyo kintu cyo kuvuga bati ibitekerezo twaharaniraga muri za 59 cyangwa se ibitekerezo ababyeyi bacu baharaniraga muri kiriya gihe cya 59-60 nabyo tugiye gukomereza aha ngaha. Abo bose ndibaza ko aho FPR-DMI imaze kwifatira nyine umuryango wa FPR Inkotanyi, ndibaza ko abo bose basubije amerwe n'isaho, bityo ubutegetsi bukaba numvaga ariyo komantere nakora kuri ibyo. Ikindi akantu gato ko gusoza wavugaga, yego, akantu gato ko gusoza neza ibyo kwihaza. Komeza. Mu Rwanda uko mbibona usanga politiki yo kugira ngo abantu bihaze, hari politiki, hari ibikorwa nyabikorwa bikorwa, ariko hakaba n'ibintu by'ubwibone no kwibonekeza no kwivuga ibigwi. Rero mbona kwivuga ibigwi biruta mu by'ukuri ibikorwa. Mbona uko bimeze ku buryo cyitwa kwihaza mu Rwanda iyo gikurikiye usanga nta shingiro rikomeye gifite, cyane cyane ko kwihaza igihe abantu bicwa n'inzara, igihe abanyarwanda ariho basuhuka bagasuhukira mu bihugu bikikije u Rwanda, ntabwo wavuga ngo hari politiki yo kwihaza yaciye inzara. Uko kwihaza akenshi usanga bivugwa mu mvugo zo kwamamaza igihugu, niho bivuze nk'iby'ubucuruzi. Wareba inyuma yabyo ukajya kubirebera kuri wa muturage rwimbi, ntabwo ubona ko hari politiki yo kwihaza igera no kuri uwo muturage. Ahubwo iyo ukurikiye usanga umuturage yamburwa n'ubusabusa yari afite, ndavuga cyane cyane yishyura utuntu tunyuranye leta iba yaragiye ishyiraho n'imisanzu itandukanye umuturage agomba kwishyura buri kwezi cyangwa se buri mwaka, bityo ugasanga abaturage basa n'abantu kuko bakoronijwe mu gihugu cyabo. Mu gusoza rero ngushimire ko wateguye kino kiganiro, nkongera kwifuriza abanyarwanda isabukuru nziza y'imyaka 56 igihugu cyacu kibonye ubwigenge, kandi nkongera guhamagarira indatwa n'urubyiruko guharanira ubwigenge nyabwo, ivangura iryo ari ryo ryose, baharanira yuko buri munyarwanda wese agira uruhare ku gihugu cye, baharanira ko nta munyarwanda ucirwa ishyanga, cyangwa banaharanira ko nta munyarwanda urenganywa na leta cyangwa ngo atotezwe na leta. Ndumva ari aho ngaho nasoreza, nyine nkongera kwifuriza abantu bakurikiranye kino kiganiro isabukuru nziza y'imyaka 56 y'ubwigenge bw'u Rwanda, kandi nkanabwira abarwanashyaka bacu isabukuru nziza y'ishakwe Rwanda Freedom Movement. Murakoze. Ndagushimiye cyane Sixbert Musangamfura. Icyari ikiganiro FPR-DMI mu murage wa MRND-CD.
wo kuvundagurana n'amateka. Mu nyito irambuye twavuze tuti isabukuru y'ubwigenge ihwa mu kirenge cya FPR-DMI na MNDCD. Umuti rero banyarwanda, umuti ni uwo kureba imbere amateka yacu, abanyarwanda bakayasesengura ntawe uboheye amaboko imugongo, noneho ayo mateka bakayabyaza ibizatuma ejo hazaza hatabaho gatebe gatoki, hatabaho uko kugundagurana n'amateka, kandi amateka akaba buri gihe arangiza atsinze ingoma y'agatsiko. Ino nyito na kino kiganiro twabihereye ku byabaye uno munsi, aho kuri ino tariki ya 4 Nyakanga 2018 ari umunsi FPR-DMI yafatiyeho ubutegetsi imaze gutsinda intambara y'amasasu yarwanaga na MNDCD. Utwo dutsiko twombi, izo ngoma z'udutsiko zamenye amaraso ayo FPR-DMI na MNDCD, zikaba izo ngoma zombi zaragiye zirangwa no kwibagirwa uno munsi utagomba kwibagirana, umunsi nako turimo hashize iminsi 4 gusa, umunsi w'ubwigenge utazigira usibangana kabone n'ubwo izo leta z'agatsiko zose zagiye zigerageza kuwupfobya. Mwari kumwe nanjye Joseph Ngarambe hamwe na Sixperi Musangamfura. Turabashimiye inshuti mwari muteze amatwi.
uko bumeze buri munsi mwirirwa mujyayo babafata bafunga bakubita bacunaguza barahondagura buri munsi bagakubita bagacunaguza guhunahuna Uganda muhunahuna y'umushaka mwakubatse igihugu cyane murinda kujya gukubitirwa hariya mushaka yiki Uganda ko mwayivuye ko twayivuyemo ko twahibayemo twayihunzemo tugatanga amaraso yacu tukabahura igihugu ko tugifite mwakubatse igihugu cyane umuganda narwara gripe bati ni umunyarwanda ariko ibyo biba bifite icyo bihatse ni uko batishimiye ko dutekanye tumeze neza turiho dutera imbere n'ubuyobozi bwacu bumaze kugera ku rundi rwego ni ishyari ukurikije